guys, nkuko bisanzwe ni Rodrigue Films TV mukurikiye. Uyu munsi tukaba tugiye kwigana gucuranga umukunga neza. Nabasezeranije yuko tuzajya twigana ibyo muzajya mushaka ku bitekerezo byanyu muzajya muduha, aribyo tuzajya dukurikiza, ndetse ni nacyo kintu tuzajya twigana. Uno munsi rero tugiye kwiga akantu kagezweho cyane. Niba ushaka kwiga umukunga neza, ugashaka kwiga gucuranga neza, ndagushishikariza gukora subscribe, ugakanda like, ndetse ukaduha na comment yawe ku byo wifuza yuko twakora. Muri make tukazajya twigana piano, tukigana ibintu byinshi bitandukanye. Ndumva tuzigana byinshi. Abantu bakoze subscribe ndabashimiye cyane, mwabonye ko twujuje 300. Ni ku bwanyu ndabashimiye cyane, ndashimira abantu bakoze share, kandi ndizera yuko urugendo rugikomeje tutahagaze. Tugiye gukomeza noneho no muzi tureba utuntu tungahe nka dutatu, utuntu nka dutatu byibuze twagufasha kugira ngo ucurange umukunga neza. Wowe icyo musaba no kugira ngo utangire ino video ndetse unayirangize, kandi wowe uri buze gutangira ino video ukayirangiza, ndakwizeza yuko uri bufite ubushobozi bwo gucuranga umukunga neza mu buryo bwiza. Agira ngo mumaze kubona ibyo maze gukora, ngira ngo mumaze kubona utuntu nimaze gucuranga. Noneho turaza kudukora step by step, ngiye kutubereka akantu ku kandi. Icyo usabwa we ni ukudukurikira kuva dutangiye kugeza ino video irangiye. Noneho tugiye gutangira. Ngiye gutangira mbereka akantu ka mbere watangiriraho wiga gucuranga umukunga. Kashyiremo beat ka wenda mbanze ncurange ako ngako ka mbere. Ako ni akambere tugiye guheraho, ngira mu mwakabonye. Ako ni akantu gakunze gukoreshwa cyane muri ino minsi mu mukunga, niba ushaka kwiga gucuranga umukunga neza. Please, dukurikirane, ukurikira ino video yose. Ndakwizeza yuko uba ufite ubushobozi bwo kumenya gucuranga neza utuntu tugezweho, kandi utuntu twibanze mu gucuranga umukunga. Tugiye gutangira none. Ndizera yuko tumaze kugera kure bitazajya bingora wenda kwigisha. Kandi abantu batarebye video zabanje, nagushishikariza kugira ngo urebe n'izabanje, kuko wenda niyo base cyangwa niho wafatira kugira ngo ugere natwe aho tugeze. Abantu badukurikiye bundi bushya wenda cyangwa tutiganye guhera mbere, nabashishikariza kugira ngo mugende murebe video zose, mwagira ibyo mukuramo, ari byo twakoze, ari byo twigishije byinshi bitandukanye. Noneho tugiye gukomeza n'aka gasomo kacu. Ngiye guhera kuri right hand nk'ibisanzwe, mbanze nyibereke right hand, nyibereke yose. Ikindi kintu ukora kidasanzwe uretse gukora kuri C sharp no kuri F sharp, ukahita ukora kuri code yuzuye, ugahita wimuka bisanzwe. Noneho tugiye guhuza na base y'aka ngaka y'aka kantu. Ubwo ni aka mbere turi kureba. Noneho tugiye gukomeza tureba na base yayo. Tugiye gukomeza tureba na base yayo ukuntu wayicuranga, ni akantu gato koroshye. Thank you.
muri kuyibona. Nako ngaho konyine ucuranga. None uko ucuranga aka kantu. Noneho iyo ucuranze kano kantu. None ugiye kwimuka. Kano kantu gakubita ubijyanisha. Ukanuga kubize konyine nta kindi kintu muri wakora kuri base. Ngira ngo muri gukumva none ikindi kintu tugiye gukora, ikindi kintu tugiye gukomerezaho noneho. Njye kukwerekana kandi kantu wacuranga kuri base ukahita ukomereza. Turakazi dusanzwe tukazi, twarakiganye abantu tutiganye. Nabashishikariza yuko mugenda mukareba video zabanje kuko tugiye turimo. Njye kubanza ngacurange mbicurangane byose, ubanze ubyumve none umite nanagashyiraho. Ukora uraza ugakora hano kuri B, none ukahita ukora kuri A sharp mu gihe uzamuka, ariko mu gihe umanuka ubwo iba ari B flat. None ahandi hano uhita usoreza kuri B bisanzwe. Ngira ngo mbigishije utuntu dutandukanye kuri kano kantu tumaze kureba. Noneho tugiye gukurikizaho akandi kantu kamwe. Ngiye kubanza nanone ngacurange, nabasezeranije yuko tutazatwigana akantu kamwe, tuzatwigana utuntu dutandukanye. Noneho ngiye gukomerezaho n'akandi kantu kamwe, tubanze nako tukamasteringe, tubanze nako tukamenye ku buryo utazakomeza gucuranga akantu kamwe gusa, ahubwo wabikora mu buryo butandukanye. Cyangwa ukoresheje uburyo bwinshi. Komeza nawe akantu, ngiye guhera kuri right hand. Thank you.
kuri bass cyangwa kuri left hand ikintu ukora, mujya mwumva kari akantu aza akoramo, ni no bass sent bass aba yakoresheje. Hanyuma wenda nari nibagiye kubereka amajwi nakoresheje, ariko ndaje ndayabereka. Muri kubibona noneho ngiye gukomeza noneho na ka kandi kandi uhita wongeraho. Kubibona guys, ngira ngo muri kubibona. Noneho nari nibagiye kubereka amajwi nari nakoresheje. Twagiye hano kuri right one, hanyuma muri right one ariho hanga hano hagati harimo rya jwi ryacu risanzwe rya stage, ndakeka abantu benshi turizi ni naryo dukoresha. Noneho wajya kuri right two, right two noneho tuhita dusanga solid guitar. Solid guitar naberetse ukuntu tubikontrola cyangwa n'ukuntu dusetinga voice yayo, iyi voice ya solid guitar ntaho twayikura. Twabonye yuko solid guitar iba muri gitari and bass. Umuntu waba utararebye video zacu nagusaba kugira ngo ukomeze uzirebe, urebe zose kugira ngo ubashe gusobanukirwa uko araho tugeze. Abantu twatangiranye hari byinshi tumaze kugeraho. Noneho kuri bass ni ya bass yacu isanzwe sent bass. Senti baze twabonye ko iri mu majwi y'ibanga. Uze kugenda iyo video nayo irimo amajwi y'ibanga, ugende urebe izo video rwose twarazikoze, muze kugenda mu byitegereze. Ndakeka bisobanutse, wabanza ugakontrola ayo majwi neza, ubundi nawe ugacuranga ibi byose twagiye twigana, ukabyiga kubicuranga byose mu buryo bwiza. Noneho ngiye kubicuranga byose mbifatanyije nashyizemo na multipad. Icyo mugiye gukora ni ugutega amatwi ukumva bya bindi byose twize, ukumva ukumva muziki yaba irimo, ese uraza kumva umaze kwiga bino byose twize, uraza kumva neza muziki yaba irimo cyangwa uburyo uwo mukunga waba umeze.
guys, ndabashimiye cyane. Ndagushimiye cyane we wadukurikiranye kuva ino video itangiye kugeza ino video irangiye. Ndumva umaze kugira ubushobozi bwo gucuranga umukunga neza niba wadukurikiranye neza. Icyo mbasaba ni ukugira ngo mujye mudukurikirana buri munsi, kandi ndizera yuko turi kubategura utuntu tumeze fresh, utuntu twiza cyane tuzabafasha mu gucuranga umukunga igisirimba. Icyo musabwa ni ukuduha comment zanyu tukamenya ibyo mushaka yuko twakwiga izindi style zose. Arabadusabye style zo kuramya Imana, indirimbo zo mu gitabo. Murabyumva mute, mutubwire muri comment. Tubwire muri comment ese ni izihe ndirimbo mushaka, ni ubuhe buryo, ndetse wenda n'umuntu waba ushaka kutugezaho inkunga mu bantu mutumaze gusozanya ino video. Nta kindi twagusaba uretse yuko twaguha nimero yacu cyangwa inamba yacu 078, cyangwa wenda abantu batari mu Rwanda bari nko muri Amerika bari n'ahandi, mu Rwanda dukoresha 250 ugahita ukurikizaho indi mibare iri inyuma. Ubwo ngubwo ni 078 990 91 313, ni izo ngizo. Murakoze cyane wewe wakoze subscribe, ndagushimiye. Nawe utarayikora please kanda subscribe kugira ngo amasomo yacu tugera tukugezaho buri munsi, cyangwa dushyira ku YouTube channel yacu ajya kugeraho buri munsi, kandi ntihakagire isomo na rimwe rigucika. Mwabonye uko nakoze na multipad nkayishyiramo muri kiriya gisirimba. Multipad, amasomo ya multipad twarayakoze, hari byinshi twakoze. Cyo nagusaba no kugira ngo ugende witegereze video zose muzirebe, maze muzliking, muduhe comment. Murakoze cyane, thank you. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane. Imana ibahe umugisha, murakoze.